nka biriya bya Photoshop biriya ni byo bita cyber stalking byo cyber stalking ni cyangwa kubuza amahwemo umuntu wakoresheje imbuga nkoranyambaga cyangwa ukoresheje computer ibyo rero bigatiza umurinde abo bantu rero nabo tugiye kubahagurukira abo mvuga nabo bagura ibyo bintu by'ubijura kuko umujura n'ufashwe nta rwitwazo rwo kuvuga ngo wowe ngo ntabwo wari ubizi telefone yose yibwe iyifashwe isubizwa nyirayo ntabwo turebe iby'agaciro ngira ngo kuri fomu ariko uzanadusure uzurebe fomu buzuza nta gaciro babazaho mu gitondo saa mbiri nibwo bampamagaye ko hari moto zafashwe ziri Nyamirambo ndahagera mpageze nasanze moto zibwe ndareba nk'ikintu natunze cyo nabashije kubonaho ni itara ry'imbere shampoma ipine y'imbere turi kumwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Rwanda Investigation Bureau RIB Dr. Uyu munsi mwerekanye abagiye bakora ibyaha bishingiye ku kuri aya mamoto twabonye ahangaha harimo guhindura ibirango guhindura amaplaque yayo amamoteri n'igikorwa kimeze gute ngira ngo mu kidusobanurire muri rusange nyuma yuko hari ibirego twakiriye by'abantu batandukanye bavuga ko bari bibwe za moto urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangiye iperereza hanyuma rufata abantu 11 ndetse bafata na moto zigera ku 10 zari zibwe muri iki gikorwa ni moto rero zibwe n'abantu ubundi bafashwe ni 10 hakaba harimo 4 bazibye ndetse akaba arimo n'umukanishi waziguraga akazibaga bimwe niko babyita kuzibaga ni ukuvuga ngo ni ugufata pièces zimwe bagashyira muri mu pièces zimwe bakazishyira mu yindi moto abo rero ni Ndorimana Alexis uzwi nka Sankara akaba ari we muntu washyizeho uyu mutwe w'ababajura twagira Mungu Eugene nawe akaba afatanyije nawe abo ko ari babiri bakaribo bashyizeho uwo mutwe ndetse na niyo nkuru Jacques n'umukanishi iyo izibwaga niwe bazishyiraga hanyuma niwe wazihinduraga kuzihindura mvuga ni bafataga moto ishaje hanyuma bagafata n'indi moto yaguzwe moto yibwe bagahindura moteri na shasi ngira ngo mwayibonye no kuvuga ngo nka ziriya mwabonye hariya iyo urebye kuri carte jaune usanga ibyanditse kuri carte jaune n'ibyanditse kuri moteur na nimero za moteur na nimero za chassis bidahuye icyo bafata rero bafata moteri bakagerageza gushyiraho imibare iri kuri carte jaune cyangwa se nimero za chassis mwabonye ko bagiye baziharura bakazishyiraho bakazihuza n'ibyanditse muri carte jaune hanyuma rero muri abo bantu 10 harimo nabandi bafatanywe izo moto no kuvuga ngo bafatanywe ibijurano moto zibwe ni uwitwa usabye imana Jean Baptiste twizeye imana Landwar hategeka imana Felin nkuri kimfura Laurent nkunda banyanga Enias ntakiruta imana Patrice na Nsengiyumva Jean Bosco aba baguze ziriya moto zabaga zarahinduwe no kuvuga ngo uburyo babikora uriya mukanisha akazi yakoraga ni ukuvuga ngo zira zose zafatiwe icyo yakoraga we bazanaga nka carte jaune umuntu wayiguraga yafata yerekanaga tuvuge carte jaune imibare iri kuri carte jaune bagashaka bakayihuza na chassis bagaharura kuko carte jaune yo ntibakora duplicate cyangwa kuyifakinga bagafata ibiri kuri carte jaune imibare iriho akaba ariyo bandika kuri chassis ndetse bagahuza n'iriya na nimero za moteri uze kubyitegereza bagiye babihindura ibyo byakorwaga n'uyu mukanishi ugasanga plaque carte jaune nimero za moteri na nimero za chassis bagerageje kubihuza ariko wakwitegereza ugasanga ni ibikoresho by'izindi moto
hari n'izindi noneho usanga ifite moteri moteri idahuye na shasi ibyo rero nibwo bujura bakoraga ibyo byose ariko no kugira ngo bayobye uburari kugira ngo badakurikirana ariko ngira ngo nukwibeshya kuko ntabwo barusha ubwenge bugenza cyaha kandi ngira ngo ibi ni bigaragaza ko nabandi babitekereza ko nta mahirwe bafite nabandi batekereza kuba bakwiba moto bakagerageza kubihindura nta mahirwe bafite bakurikiranyweho rero ibyaha uko ari bine gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo ni cyaha gihanwa hagati y'imyaka 7 n'icumi icyaha cyo kwiba guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano gucura umugambi wo gukora icyaha ibi byaha uko ari bine bihanwa igito gihanwa n'igifungo cy'umwaka umwe ikinini n'imyaka 10 urumva rero baramitse babihamijwe n'urukiko bahabwa kimwe muri ibihano uburyo rero nabwo babikoraga kugira ngo bazibe aba bantu uko bangana gutya umwe yacungaga bacurishaga imfunguzo nkuko ngira ngo mwabyumvise nkuru ya mugabo wibwe moto bacurisha imfunguzo bakagenda bagerageza muri moto iyemeye kwaka bakayitwara iyanze nayo bakagerageza kuyisunika cyangwa se bagacomora amasinga bagahuza bakatsa bakagenda icyo gihe rero bareba umuntu umwe areba umumotari aparitse undi akamukurikira ngo areba aho agiye yamara kuyirengana ubwo bagahana sinyale babaza aho bahurira urumva ni uburyo babikora buri coordinated ubwo igahita ijya Muhanga kwa niyo nkuru Jacques nawe agahindura ibyo birango iyo rero iyo coordination y'aba bajura niyo ituma bakurikiranwaho iki cyaha cyo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi buri umwe abafite role ye noneho harimo hano n'umukomisiyoneri ushaka abakiriya umukomisiyoneri ushaka abakiriya akaba ari uzigurisha urumva ko buri muntu wese abafite role ye ibi rero akaba ari ibintu ubutumwa dutanga nuko n'abandi bose babigerageza barabona ko nta mahirwe bafite birangira bafashwe wabonaga ikimwaro bari bafite gusa icyo tubabwira nuko muri uru Rwanda ikiza ni ugukora naho kumva ko uzakora mu mifuka y'abandi cyangwa se uzatungwa n'iby'abandi ntabwo bizaguhira ubundi butumwa turabuha aba bantu bafite amagaraje uriya niyo nkuru Jacques yarafite igaraje ariko igaraje rye ryari ryo gukora amanyanga nkariya ibyaha nka biriya byo guhindura ibirango turabwira ko aba bantu bakora bafite amagaraje nabo bagomba kugira amakenga cyangwa se bakitandukanya n'ibi bikorwa bibi abacuruza noneho za spare parts ibi bikoresho by'imodoka cyangwa by'amamoto biba byarakoze turababwira ko nabo bagomba kugira amakenga kuko abo bagura ibi spare parts zose zije zibwe kuri moto ari biki bakazigura abo nibo batiza umurindi ubu bujura bw'ibi bwa za retroviseur n'ibindi bintu bigenda byibwa ku modoka uriya ubyiba aramutse azi ko nabyiba ntaho ari bubijyane ngo bigurishwe ntabwo ibyo byabaca intege byamuca intege ariko kuko azi ko nabigura niba iyo retroviseur akajyana mu gatsata cyangwa iryo tara akajyana mu gatsata bakaba riguze akajyana juakari akajyana hehe bagahita babigura ibyo abona ko ari isoko afite ibyo rero bigatiza umurindi abo bantu rero nabo tugiye kubahagurukira abo mvuga nabo bagura ibyo bintu by'ubijurana kuko umujura n'ufashwe nta rwitwazo rwo kuvuga ngo wowe ngo ntabwo wari ubizi nta rwitwazo rwo kuvuga ngo wowe ngo ni imari waguraga ibyo ugura ari imari ubuzi neza ko byibwe kuki utamubaza aho yabikuye umuntu aje kukugurisha retroviseur cyangwa itara yarikuye he kuki utahamubaza no kuvuga ngo n'ubufatanya cyaha abo bantu rero bacuruza ibyo bintu ubutumwa mu bagezeho bacuruza ibintu byibwe barazwa aho bari ngira ngo ubutumwa barabwumva neza ko umujura arufashwe nta rwitwazo murakoze hanyuma ubwo hari abahindura ibirango no ku bindi binyabiziga nk'imodoka bo bakwiriye kwitwara gute abo mwafashe ni ababihinduye kuri za moto
ariko no kuma modoka nabyo bibaho bo bakwiriye kwitwara gute ibyo byose ni ibikorwa nabyo by'ubujura bidashobotse ni ibikorwa by'ufatanya cyaha mu cyaha cyo cy'ubujura se cyangwa cyo guhindura ibirango abo bose amategeko arabareba nta uri hejuru y'amategeko abo bose nabo abazafatwa bazagezwe imbere y'amategeko kuko bagomba kwitwara no kwitwara mu buryo utagomba kubangamira amategeko nta bundi ngira ngo nta n'umuntu kwire kubwirwa uko yitwara no kwitwara neza ntabwo ugomba kuvuga ngo urashimishwa nuko uratungwa nuko retroviseur ya kanaka yibwe cyangwa itara rya kanaka ryibwe murakoze mu bibazo bimwe na bimwe mu biganiro mukora mu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha benshi mu bitekerezo byabo bakunda kugaruka ku kijyanye n'ibyaha mugenza harabavuga cyangwa se abatekereza ko hari ibyaha rib irebera nk'urugero nk'iyo mwatanze amafaranga harabavuga ko uwo mwahaye amafaranga ari uwibwe menshi cyangwa se ari uwo rib iba yatekerejeho bakabihuza ndetse n'ibibera ku mbuga nkoranyambaga uraza kubisubiriza rimwe reka mbanze ngusubize icyo ngicyo ntitwihuza ibintu ntabwo mbyemera uko bavuga ngo amafaranga menshi nangahe nk'urugero abo mugaragaza bibwe za miliyoni cyangwa se kuzamura n'amadolari na oya ntabwo wambwira ngo amafaranga ngo menshi nangahe ari uwibye miliyoni agafatwa arasubizwa ni benshi bafatwa abibwa ibyabo bigasubizwa si no ku mafaranga gusa no ku bindi bintu bitandukanye ku matelefone amatelefone nazo nuko ngira ngo wenda nuko abavuga ko ribo ifata izagaciro gusa kurusha iyo ariyo agaciro niki kitari cy'agaciro cita urugero nka telefone ya miliyoni n'igice na telefone 15,000 nuko ngira ngo wenda abasubijwe telefone zabo ubutumwa nibo bageraho bazivugira bazitangira ubuhamya reka giye no kubivuga bo bazitangira ubuhamya ngira ngo nejo mwahoze mubona kuri Twitter hari abashimaga iya telefone uyirebye yari ifite agaciro kangahe ntabwo ari ntabwo wakurikiye cita narakurikiye ntabwo ari kanini ni hagati y'umbijana ubwo rero urisubije igisubizo ni icyo rero ni ukuvuga ngo telefone yose yibwe iyifashwe isubizwa nyirayo ntabwo turebe iby'agaciro ngira ngo kuri fomu ariko uzanadusure uzurebe fomu buzuza nta gaciro babazaho hari n'ubundi bujura busanzwe buriho uyu munsi noneho n'abaturage baravuga ngo ubujura bukomeje kongera umurego hari aba ba moto turi kubona hari n'abandi noneho hari n'abajura noneho bari gupfumura amazu bagatwara bimwe mu bikoresho by'abaturage abo bo murabagenera ubuhe butumwa ubutumwa nuko umujura ngira ngo umujura wese nta mahirwe afite amahirwe amwe afite nuko yakwitandukanya n'ibyo bikorwa kuko igihe icyo ari cyo cyose bazafatwa kandi yafashwe igikurikiraho n'iki nuko agezwe imbere y'ubutabera barafatwa baragaragara benshi icyo tubabwira rero nuko basubiza mere mu isaho bagakora ibikorwa bibateza imbere bakareka gucunga abandi kujisho kugira ngo babibe ngira ngo rero inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage ri police n'izindi nzego turahari turi maso ubushake bwo kurwanya ibyo byaha burahari ubushobozi burahari ufatanye n'abaturage burahari ntabwo rero nta nubwo navuga ko ntabwo tuzabaha agahenge yego bimwe mu byaha muri kugenza muri iyi minsi birimo n'ibivugwa cyane kuri social media ku mbuga nkoranyambaga harimo ibijyanye n'ibyaha turahirwa Moses uzwi cyane kubera inzu y'imideli ya Motions akurikiranweho benshi babihuje n'umugabo witwa Edward wari umwe mu bakozi b'akarere uherutse gufatwa ndetse dosiye ye mwayishyikirije ubushinjacyaha aza no gukatirwa iminsi 30 y'agateganyo benshi bagiye babihuza baravuga bati ribu gute muvuga ko uyu mugabo yasambaniye mu ruhame mu gihe umukobwa byagaragaye ko bari kumwe we adakurikiranwe n'ubugenzacyaha ndetse mu byo Moses akurikiranwe akaba atarimo amashusho y'urukozasoni mu gihe benshi babonye amagabo amashusho asambanwa n'abagabo bagenzi be murabihuza gute murabivugaho iki cita urakoze ngira ngo hari ibintu bibiri tugomba gutandukanya turatandukanya hari itandukaniro hagati yo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni no gukora ibitera soni mu ruhame ibyo ni ibyaha bibiri bitandukanye icyo uriya Edward akurikiranweho ni ugukora ibitera soni mu ruhame
ibitera soni mu ruhame ni ukuvuga mu magambo igikorwa cyakozwe hariya no gusambanira mu kabare ni mu ruhame nicyakurikiranyweho naho ibyayo mashusho ya Moyize mwabonye ku mbuga nkoranyambaga iperereza ryagaragaje ko ntabwo ryabashije kugaragaza ko ari we wakwirakwije ayo mashusho no kuvuga ngo n'amategeko ahana ibi byaha uko ari bibiri biratandukanye mu cyongereza bavuga ngo ni publication of pornographic image no ikiriya cya Edward ni public indecence or cyangwa mu cyongereza outrage à la pudeur outrage public à la pudeur ibyo ni byaha bibiri bitandukanye no kuvuga ngo reka dufate urugero imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu babiri bakuru bayikoreye ahiherere umwe adafite isezerano icyo nta cyaha imbere y'amategeko ni cyaha imbere y'Imana uwagira urubanza imbere y'Imana uwo rero uwagiye ahiherereye akabikora aramutse abikoze ahiherereye akifata amafoto yarangiza akabikwirakwiza uwo nguwo yahano naho na wa wundi wagiye akabikorera mu ruhame urumva ni ibintu bibiri bitandukanye we yakoreye igikorwa mu ruhame nicyo azakurikiranwaho undi nawe akurikiranwaho yakurikiranwaho gukwirakwiza aya mashusho rero twanzura kese ya Moise turahirwa ntabwo iperereza ryabashije kugaragaza ko ari we wabikwirakwije naho kese ya Edward akurikiranweho icyaha cyo gukora ibitera soni mu ruhame ngira ngo ntitunabihuze ni byiza urakoze kuba wenda ufashije abantu gukura mu rwo rujijo abibaza impamvu umukobwa we atakurikiranwe umukobwa nawe suko tutashatse kumukurikirana ahubwo yarabuze tubaza Edward tumubaza atubwira uyu mukobwa ariwe yatubwiraga ko atamuzi ubwo ndakeka ko bahuriye aho ngaho ubu rero ahubwo ngira ngo abaza kubona ubu butumwa bakaba bamuzi begera urwego rw'ubugenzacyaha kuko icyaha ntikirazima aduha amakuru nawe akurikirana tugarutse ku mbuga nkoranyambaga hari ikibazo nari nabajije nti hari igihe abaturage batekereza ko ribu irebera ku byaha bimwe na bimwe birimo ibikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ni kenshi tugenda tubona amashusho y'abantu ribu yataye muri yombi ukabona umuntu abapolisi bamuhagaze iruhande bamufashe yambaye n'amapingu n'amarira ari kumanuka ko ni mu mafoto na titre ivuga ko mwamutaye muri yombi namwe nigeze kubona bavuga ko muri gukurikiranwa tugenda tubona simwe gusa n'abandi cyane cyane b'ibyamamare ejo bundi twabonye ngo Angelibert Mutabaruka yafunzwe yatawe muri yombi hari n'igihe tujya kubona tukabona ngo runaka yapfuye tukabona ngo M Irene Vestina na Dorcas ngo bigenze gutya na gutya ngo noneho ngo ribunguri kubakurikirana ibaguye gitumo hari igihe abaturage batekereza ko ibyaha nk'ibyo murebera tukabihuza n'ibyabaye ku bahanzi nyarwanda ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika harimo uwitwa Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben n'uwitwa Medi Ngabo Medar aho byavugwaga ko umwe akubitwa n'umugore yakorerwa sexual harassment akorerwa harassment yo mu rugo abantu bagatekereza ko biriya byaha mu birebe wivunika nta cyaha na kimwe turebera ahubwo nyine birangira muri zo social media zanyu mukitonganiraho ngaho mukabivugiraho ngaho mwateye intambwe ku rwego rw'ubugenzacyaha ruhari mugatanga ikirego noneho ugashingira kuri fact jyewe natanze ikirego nticyakurikiraho ahubwo bigumiraho ngaho nyine muri za social media aho ngaho mu creating views bikarangiriraho ntabwo rero bimwe na rimwe urwego rw'ubugenzacyaha rwavuga ngo rugiye gutera intambwe ku bintu nyirubwite we atabona ko ari ikibazo nka biriya bya Photoshop biriya nibyo bita cyber stalking bya cyber stalking ni cyangwa kubuza amahwemo umuntu wakoresheje imbuga nkoranyambaga cyangwa ukoresheje computer ibyo ngibyo ni cyaha bikurikirana iyo nyirubwite cyangwa nyiri gukorerwa icyaha yumva bimubabaje nuza gutanga ikirego aho rero tukababwira ati byirangirira aho muri social media abo bastari wavuze nibyo niba bumva bibababaje
batera intambwe begere ribo batanga ikirego hari nigerega tugira ngo no gutwika kwa kundi ntimubizi se mubizi ko yigiye gusohora indirimbo ubanze uga creatinga public attention hari gere tugira ngo nibyo ngibyo gusa icyo navuga ubabaye subanduruje hari n'ikindi kibazo kimaze iminsi kigaragara kijyanye n'amarushanwa agiye atandukanye hari ikibazo cya Rwanda Movie International Award cyatanzwe ndetse hari n'ibindi bihembo ababigiyemo batabasha kubona ibihembo byareka abantu bakavuga ngo ese ibi bihembo bitangwa ni haba harimo ubundi bucuruzi cyangwa ayandi manyanga agaragaramo ribi byo bintu mukabimenya mukabyihorera kuki uhise ujya ku mwanzuro ngo tukabimenya tukabyihorera ntabwo mu marushanwa tuzamo ntimudutumira nimudutumira tuzaza kandi tuzaza dufite ubushake ayo marushanwa ntabwo ribu yakwivanga mu bintu byose ngira ngo nje muri ayo marushanwa nambaye umwenda ntimwahungabana rero hari igihe tureka abantu bakisanzura hari igihe tureka abantu bakisanzura uwumva uwumva bangamiwe ni wowe wegera urwego rw'ubugenzacyaha ngira ngo muri ibyo by'amarushanwa hari watanze ikirego kiri gukurikiranwa bahavu kiri gukurikiranwa niba ari nabyo wabazaga waciye iruhande kiri gukurikiranwa ngira ngo wamubaza progress yaho ikirego kigeze mwagenera rero ubuhe butumwa aba bantu bategura aya marushanwa ariko nububahiriza amasezerano y'abantu bagiranye urumva amasezerano urwego rw'ubugenzacyaha rugenga ibyaha nshinja byaha amasezerano ni civil ni imanza mboneza mubana urumva rero ntacyo nabivuga ariko nk'inama nyine nka ordinary citizen navuga ngo wubahiriza amasezerano bagiranye n'umuntu kuko burya no kujya mu nkiko nabyo sagasani si byiza byagombye kurangira neza kuko kujyanwa mu nkiko nabyo byica reputation y'umuntu yego murakoze cyane murazengera mutwibwira amazina yawe yego nitwa ntawumpagaze Felicien uye mu murenge wa Gabiramba karere ka Nyarugenge imoto ni yawe imoto ni yanjye bayinyibye ku itariki 29 z'ukwa gatatu ngiye kudekarara kuri radiyanti nsohotse nsanga moto ntayihari njya kuri kamera mbona uko yagiye mpita njya kumpamagara kuri yego banyohereza ku Ruyenzi ko ariho bari kuyibona mpageze nsanga GPS bayikuyemo bahita mu murima mpita ngaruka kuri shike barebye amafoto y'abayibye barayabona nanjye ndayabika kirebonya kugitanga kuri ribu bambwati tuzakomeza dushakishe mu gitondo rero haciye iminsi nibwo bahamagaye kuri shika ati bajura bakwibye twabafashe jya kuri ribu Lagarete uvuga ikibazo cyawe mpageze nsanga abafashe ariko moto batarazifata mu gitondo saa mbiri nibwo bampamagaye ko hari moto zafashwe ziri Nyamirambo ndahagera mpageze nasanze moto zibwe ndareba nk'ikintu natunze cyo nabashije kubonaho ni itara ry'imbere shampoma ipine y'imbere reservare ariko moteri nasashe ntabwo harimo barabihinduye ariko nk'ikintu natunze nabonye ko ari iyi ngiyi wagenera abo bajura babagenera ubuhe butumwa muri rusange iki gihombo banteje ari nacyo bateje bagenzi banjye kuko si njyenyine bibye kidusiga mu ngorane zikomeye kuko nk'iyi moto nishyuraga banki buri mirambara amarotari nk'iyi moto yari itunze umuryango ariko ni igihombo kiba gikomeye baba baraziteje cyakora icyo nshimira ribu ni uko basha kubikurikirana ikatugaruriza n'ibindi biba byaragiye byibwa ibiri maso ariko abajura bwo barahemuka cyane kuko nkanjye nari nyiparitse ngiye kudekara agisida ariko hari abo baba barazitwaye banabahemukishe moto yawe yarafashwe ariko hari byinshi bya hari bimwe mu bihigize byagiye bihindurwa ese uzabyikurikirana moto yongere nshyashya cyangwa urasaba iki muri rusange kugira ngo moto yawe ikomeze ibumva moto ikiranga ni sashe ni plaque ibyo babikuyeho
bivuga ngo rero nta wamenya ngo sashe ya iri hehe plaque ya iri hehe urumva kongera kubona plaque ni zindi na kandi kazi kuri icyo nsaba yenda ribi zamfasha bashe kubona plaque yari yambaye bashe no kubona shashe yindi nongere nsubire mu kazi ikibazo kimwe nakubaza ese ko moto wari wayiparitse wenda wayijimije na konake wayitwaye bakoresha ubuhe buhanga kugira ngo moto yabo babasha kuyitwara wayiparitse kandi wayijimije konake rero burya moto yose ifunga moto yose irengeje amezi abiri konake uyishyiramo ongera ufungura irapanuka imaze gupanuka hari utuntu tw'udusinga tubirucomora moto ikagenda anje aho ngaho yenda nuko hari umusekirite abari mu bintu byinshi nari ngisize ku nkingi imubwiye ati ndebera ndaje ariko naba ari kureba ibindi bintu byinshi hari kuri shike yarebye hirya gato babaraye mutwaye ariko ku ntake zo zirafungurana iyo ugezemo imwe ya mbere ukageramo ya kabiri ya gatatu irayifungura nari narasudirijeho ibintu by'ibikondo ufungishaho n'ingufuri isanzwe ariko kuko nari nyisigiye mu marembo y'umusekirite numvaga nta uza kuri mukura imbere ntabyo ngufuri nari nayishyizeho icyo nacyo bashimenya ni ibyo uze kubitwereka icyatumye nyimenya ni uyu musego nari maze iminsi ngufunikishije ubona ko niba ari izuba niba ari ibintu babusize ntabwo mbizi n'iyi reserevare ikindi ririya tara ry'imbere nari buze ukwaryo harimo ahantu hejuru ampure yari yaratwitse hejuru harimo akantu k'umukara yari yaratwitse n'iyi pine y'imbere ni shampoma uyu musumari akabati karacitse ngakura hari ku musumari gufungiramo shampoma yisubiza inyerekeraho kano kabati ubona ko ifite nk'ak'inyuma iyi nk'aka kanjye nari naragakuyeho ibyo ni byo byatumye nyine n'ibi bigura ibi ngibi byo biragaragara All right. Ipedaro na hane sudiriye na hantu nanyereye nguri kugwa ni kubita. Aha ngahe sudiriye. Na hantu nanyereye ni kubita kwiwe. Kiraturika da isudiriye. Sasa ni cyara ko sana. Akare. Akira biza. Yes.